Baptiste TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Ku itariki 27 Kamena hizijwe umunsi mpuzamahanga wahariwe abantu bafite ubumuga bukomatanyije aribwo kutumva no kutabona. Umuryango w'abatumva n'abatabona mu Rwanda ukaba warizihijwe ku itariki 28 Kamena muri Hotel Saint Famille. Twaganiriye na bamwe mu babyeyi bafite ababana bafite ubumuga ndetse n'abayobozi w'uyu muryango bagira byinshi batubwira. Uyu ni Musabye Yezu Jeannette, umubyeyi ufite umwana ufite ubumuga, aratubwira uko byagenze ngo amenye uyu muryango n'uko bafashwa. Nitwa Musabye Yezu Jeannette, nkaba ndi umubyeyi umwe mu babyeyi bafite abana bafite ubumuga bukomatanyije bwo kutumva no kutavuga no kutabona. Umwana akaba yitwa Imena Irakomeye Imena Fabrice, tukaba dutuye mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro. Umwana wanjye yavutse nta kibazo afite, ariko yaje kuza kujya mu byuma kubera yari yananiwe. Nyuma aza kugira ikibazo cyo muri kuveze, ariko nahanazi ko umwana afite ikibazo. Igihe cyo kureba ko umwana kigeze, ibimenyetso by'umwana ubona mbonaniya bitanze nibigaragaye. Hashize igihe najya muvugisha nkabona umwana nanyumva. Nyuma nza kujya kwa muganga bareba ikibazo cy'amaso, bambwira ko atazabona. Nyuma njya kumuvuza kutumva, bambwira ko umwana atavuga. Kugeza iki gihe umwana ageze imyaka 13 ntabona, ntavuga, niyumva. Nageze uyu munsi mukuru wacu rero watugiriye umumaro, kuko nkumenya hari umuntu mu itsinda ry'abafite ubumuga twari turimo aho narinuye, umuntu aza kumbwira ati nyamara hari ihuriro ry'aba bana uzazema kurangire. Arahandangira icyo gihe RPDB yari taraba RPDB, yari gikorera mu batabona hariya ku Muhima. Arahandangira njyayo, ngezeyo baranyakira baramwandika, barambwira bati hari umunsi mukuru ugiye kuba, tuzakumenyesha nawe uzaza n'umwana ajye mu bandi bana. Narahageze nsanga si njye njyenyine, nahasanze abandi babyeyi nabo bafite abana bafite ubumuga, nsanga atari njye njyenyine, ariko nsanga hari abateye imbere yanjye bitewe n'uko bo babashije kumuhamenya mbere. Barampumuriza mbona sindi njyenyine, umwana agiye mu bandi arakina rwose, numva ndanezerewe. Haramumurije uwo munsi hari 2018, ari nabwo narahageze. Uwo munsi nahageze nabwo batuye komite ya mbere y'uwo muryango. Nyuma icyanshimishije ni uko bagiye baduha amahugurwa y'ukuntu tugomba gufasha abana. Ayo mahugurwa atuha kumenya uko dufata umwana, ko ababyeyi bafata abana barabitwigisha. Kuko mu by'ukuri najyaga ntinya kubivuga, najyaga ntinya kuvuga ko mfite umwana ufite ubumuga. Kuko umuntu wese bavuga ngo ufite umwana uvuga, bavuga ngo ufite igicucu, afite ikigoryi, yagize gute. Ariko nyuma naje gusanga umwana wanjye ari muzima, atari nk'uko namutekerezaga bitewe n'uko namubona. Ayo mahugurwa yatumye mufata nk'abandi bana, nkamwigisha, ndetse baduhaye n'amahugurwa muri uyu muryango. Baduhaye amahugurwa y'amarenga, uko tugomba kubafata, kugeza iyi saha nanjye ndi umubyeyi uhumuriza abandi, ufasha abandi. Kandi pe muri RPDB ababyeyi bari gufata abana neza bitewe n'amahugurwa bagiye bahabwa. RPDB yatugiriye akamaro kenshi, turahura tukabyina tukishima. Uyu munsi mpuzamahanga watubereye umunsi mwiza cyane. Uyu ni Iradukunda Yvette, umwana ufite ubumuga. Njyewe nitwa Iradukunda Yvette, muri Rwamarenga baranyita gutya. Mbere kera nigaga mu kigo Umutara Deaf School Nyagatare, niga amashuri abanza ndayasoza, ntangiye icyiciro cy'amashuri ya mbere yisumbuye
nyuma mpitamo kwiga ubumenyingiro nize gutunganya imisatsi nahize imyaka itatu ndabisoza nyuma cyakwisha umurimo kugira ngo mbashe kwibeshaho naje kubona ahantu ashaka gukora nkabura abagenzi banjye batumva twashatswe cyane ngo dukorane ariko tubura ubushobozi ariko mbona ahantu ku bantu bumva niho nkora aho nkora umurimo wo gutunganya imisatsi kandi bageza kunyumva nubwo nkoresha amarenga ariko bageza kunyumva mu buryo bworoheje busanzwe uyu munsi rero akaba ari umunsi mpuzamahanga afite umuga bukomatanye bwo kutumva no kutabona nkanjye nkaba ndi umunyamuryango wa RPDB andi muri komite nk'umujyanama nkaba nshinzwemo n'ururimi rw'amarenga aba rero nshishikariza ko abantu bafite badafite ubumuga bagira umuhate wo kwiga ururimi rwacu ariko harabona nabonye bahuguwe mbona bamenya amarenga ubungubu bameze neza biradushimisha tuganira nabo ariko nanone nifuza ko ababyeyi bafite abana batumva batavuga batazi ururimi rw'amarenga ko rwose babashishikariza bakabaha amahugurwa noneho bukuru rurimi bamara kurumenya bakaba babasha kujya baganira n'abana babo bakajya babaha amakuru bakajya babakorera ubukangurambaga muri gahunda zitandukanye ikindi nifuzaga kubasangiza zimwe mu mbogamizi zihari ku baganga batanga serivisi z'ubuzima usanga batazi ururimi rw'amarenga nk'umurwayi yaza afite umuntu kutumva no kutavuga nawe akeneye serivisi nk'undi bamenya ko atumva muganga akibaza ese urararwara ugasanga biragoye kuba yasobanura aho muganga afata umwanya avuga undi nyine yakumva ibyo avuga atabyumva akigekera ugasanga biragoye twifuzaga ko nk'abo bakora muri serivisi z'ubuzima bakomeza bagahabwa amahugurwa kurimi rwacu rw'amarenga ikindi ni nk'abakora muri serivisi za transport imwe na imwe biragorana iyo dushaka kumenyekanisha ahantu umuntu agiye urumva bikeneye ko abantu bagenda bigenda bahugurwa ikindi cya gatatu ni nk'abantu bakora muri serivisi z'ubucuruzi zitandukanye ugasanga hari nk'abantu baba batarabashije kwiga bakeneye kumenya ururimi rw'amarenga rukoreshe twasabaga leta ko yafasha abana bakajya mu mashuri abana bafite umuga wo kutumva no kutabona bakajya mu mashuri bakiga kuko usanga nk'aho bagiye ari nk'aho usanga ari nk'ibigo biba bisaba kubishyura baba badafite ubushobozi bwo kwishyura kuba wenda bakwirukanwa mu ishuri kuko badafite ubushobozi bikaba byabaviramo wenda ubuzererezi no kubaho ubuzima butari bwiza turifuza ko rwose abarimo twakorera ubuvugizi bakajya mu mashuri kuko ubushobozi ni buke baba bafite kandi kaba ari imbogamizi nge muri RPDB ndi umunyamuryango nkanshinzwe urubyiruko ndi umujyanama ku rubyiruko ndashimira kubwa amahugurwa aho yigisha ururimi rw'amarenga yo mu biganza bigafasha kumenya ikibazo umuntu afite ko hari ibibazo byinshi biba bitandukanye biba bihari aho umuntu ashaka kubitambutsa ariko akabura uburyo ariko iyo bahawe amahugurwa niba wenda hari nk'ikibazo umuntu afite cyaba ari icy'ishuri nkaho usanga ari aho basabwa amafaranga y'ishuri akaba bati wenda mu mugabanyirize akeneye ururimi rw'amarenga kugira ngo atambutse mesaje turashimira kandi twishimiye Pacis TV kuza kwifatanya natwe muri uyu munsi isanzwe iseriva abantu bumva ariko uyu munsi baje natwe Kayigi Omari afasha abafite ubumuga bwo kutumva no kutabona abasoba abasemurira mu rurimi rw'amarenga nge nitwa Kayigi Omari marenga banyita gutya nanjye nkabafasha abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutabona aho dutanga amahugurwa mu rurimi rw'amarenga yo mu biganza ikindi ni ubuvugizi ikindi tukaba dushishikariza ababyeyi babafite ko batakomeza kumva bakwiheza cyangwa bumva batewe ipfunwe no kuba barabyaye umwana ufite ubumuga ahubwo bamushyira ahagaragara serivisi ziba zihari zimugenewe nawe akazibona niba arwaye akaba ajyanwa kwa muganga ikindi bakagerageza kwiga ururimi rw'amarenga Joseph Musabyimana umuyobozi nshingwabikorwa w'abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutabona aratubwira amavu n'amavuko y'uyu muryango
Okay, murakoze amazina yanjye ni Musabyimana Joseph ndi umuyobozi nshingwa bikorwa b'umuryango w'abantu bafite ubumuga bwo kutumva kutavuga no kutabona ariko twe mu mpine tuvuga ko ari kutumva no kutabona uyu muryango ni umuryango wabayeho ari imiryango itatu y'abantu bafite ubumuga yahuje kugira ngo habashe kuboneka uyu muryango kuko yabonaga ifite abanyamuryango ariko ugasanga hari ibyo bakeneye kubafasha ariko bakabura uburyo babibafasha bahita bicara bakora umushinga bahuriraho ari wo mushinga watangiye muri 2011 ariko uwo mushinga wageze 2017 urarangira 2018 iba organization cyangwa se umuryango ari wo bita Rwanda Organization of Persons with Deaf Blindness cyangwa se umuryango w'abantu bafite ubumuga bwo kutumva kutavuga no kutabona cyangwa se ubumuga bukomatanije ubwo rero ni umuryango wemewe na leta ukora ibikorwa mu byo dukora byibanze twibandaho harimo kuzamuruka urambaga ku muri societe mu bafata ibyemezo ndetse no mu miryango no kubabyeyi bafite ubumuga kugira ngo babashe gusobanukirwa n'ubu bumuga ibindi harimo n'ukuba ku bushobozi bw'abanyamuryango ndetse n'abo mu miryango y'abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutabona cyane ku rurimi rw'amarenga yo mu biganza ndetse n'ubundi buryo bwo kuvugana n'aba bantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutabona ibindi turi dukora ni ibyo kongera ubushobozi abasemuzi b'ururimi rw'amarenga yo mu biganza kugira ngo nabo babashe gufasha abanyamuryango bacu mu gutanga ibyifuzo byabo cyangwa se kuba bashobora kwivugira ibindi dukorana n'indi miryango itandukanye mu gukora ubuvugizi bw'ubuvugizi bufatiye hamwe aho dukorana n'amahuriro y'imiryango y'abantu bafite ubumuga tugakorana n'inzego za leta cyane kuzikangurira no gufatanya mu bikorwa cyane bijyanye no gushyira abafite ubumuga mu iterambere kugira ngo nabo bashe kugira uruhare mu iterambere nk'abandi rero uyu munsi mpuzamahanga ni umunsi amateka yawo twizihiza ibari isabukuru y'umuntu ufite ubu bumuga wa mbere ku isi wabayeho ni umunyamerika yitwa Helen Keller ni mu myaka y'1980 aho ngaho nibwo yavutse avuka tariki 27 z'ukwezi kwa gatandatu ubwo niyo mpamvu twizihiza ku itariki 27 twizihiza uwo munsi mpuzamahanga ariko twe twawijihije uyu munsi kuri 27 kuko nibwo twateganije ko 2028 kuko aribwo twateganije ko aribyo bizatubera byiza ariko abandi ku isi hose bawijije ejo kuri 2027 ariko ikiba kigambiriwe cyane icyari kigambiriwe ni kuzamura ubukangurambaga no kumenyekanisha iki cyiciro kugira ngo ari abafata ibyemezo n'abandi bose bashobora gutuma umuntu ufite ubumuga agira imibereho myiza babashe kumenya ko iki cyiciro ari icyiciro cy'ubumuga kigomba kwitabwaho kandi ari icyiciro cyihariye kuruta ibindi nkuko dusanzwe dufite ibyiciro bine by'abafite ubumuga bitanu ubwo ni bine n'ikindi cya gatanu bita ngo abandi twe tukaba twifuza ko kiba icyiciro cya gatandatu cy'abantu bafite ubumuga ubwo rero uyu munsi twe twari dufite insanganyamatsiko ivuga ngo abafite ubumuga bwo kutumva no kutabona mu iterambere twishimiraga ibyo byagezweho ariko turimo no kuzamura ubukangurambaga kugira ngo abantu bamenye iki cyiciro tukaza no kugaragaza imbogamizi abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutabona bahura nazo arizo kuba hatari amashuri ashobora kubigisha mu burezi ku buryo nta burezi babona kuko aho twagiye tubona imibare ya hafi ya 90% batari mu ishuri aho dusanga mu buvuzi batabona ubuvuzi nk'uko abandi babona ndetse n'ababubonye ugasanga ntabwo buri bushobora kuborohereza kuko usanga nka mitiwere idashobora hari uburwayi idashobora kuvura aho twarebye rero no mu mibereho rusange nk'aba babyeyi bafite abana bafite ubu bumuga usanga kenshi umwanya wabo bawufata bita ku bana ariko bakabura umwanya gukora izindi business nk'uko abandi dukora ubushabitsi tukabona ibitunga umuryango izindi mugamize tubona nuko ururimi rw'amarenga rutarayo mu biganza rutazwi nk'ururimi rukoreshwa kuri bo ku buryo abatanga service nabo barwiga kugira ngo babashe kubisangiza n'abandi imbogamizi zindi tugenda tubona no mu mibereho rusange aho usanga hari n'imiryango imwe n'imwe ikibahisha mu mazu ibidashaka kugaragaza ko ifite aba bana bafite ubumuga ubwo nayo ni imbogamizi ari nabyo dukanga
dukangurira societe abaturage muri rusange ababyeyi kugira ngo nubonye umwana ufite ubumuga abashe kumugaragaza kugira ngo nibibaza afite cyangwa se imbogamizi afite zibashe kwitabwaho kugira ngo nawe abashe kwitabwaho nk'undi munyarwanda ku buryo bungana rero icyo dushima cyane nubwo nabashe kuvuga imbogamizi ariko hari nibyo dushima leta y'u Rwanda kuko yashyizeho igenda ishyiraho gahunda zorohereza abantu bafite ubumuga nko gushyira ikigo bita NCPD ni urwego rwa leta rurebera abantu bafite ubumuga rero ibyo nabyo bitwereka ko nibindi bitarakorwa biri mu nzira kandi bizakorwa icyo dushima Kiliziya Gatolika ndetse na Pacis TV tuzi ko mu bantu bafite ubumuga hari initiative cyangwa se aribo bantu batangiye kuzana ibitekerezo byo kwita ku bantu bafite ubumuga cyane nk'aya mashuri yita ko bafite ubumuga bwo kutabona kutumva no kutavuga amenshi yatangijwe na Kiliziya Gatolika ifatanije n'abandi bafatanyabikorwa bayo ubwo rero ibyo nabyo ni ikintu cyo kwishimirwa kandi ni ikintu kitwereka ko nibindi tuzakomeza gufatanya rero icyo dusaba Kiliziya Gatolika tugasaba n'abandi bafatanyabikorwa bayo leta n'abandi bose icyambere nuko habaho uburyo bwo kuhaboneka ishuri rifasha abo bana bafite ubumuga bwo kutumva no kutabona bakabasha kwinjira mu ishuri nk'abandi bakiga bakamenya kuko iyo umuntu yamenye ashobora nawe kugira ute ashobora guteza imbere igihugu agafasha n'abandi bagenzi be abandi bafatanyabikorwa icyo tubasaba nabo ni ukugira ngo babashe kugira umusanzu wabo cyane cyane mu iterambere ry'umuntu ufite ubumuga bwo kutumva no kutabona nk'uko teme cyangwa se insanganyamatsiko yavuga ngo umuntu ufite ubumuga mu iterambere turifuza ko umuntu ufite ubumuga agaragara mu nguni zose ziterambere ari mu iterambere mu buzima ari iterambere mu buvuzi ahari hose no mu burezi ariko hose akaba afite iterambere ku buryo usanga niba ari koranabuhanga nawe ari ku rwego rw'abandi kandi tuzi ko bishoboka kuko dufite ingero nyinshi z'ababishoboye kandi bigenda neza ubwo twizeye ko mu bafatanyabikorwa n'abandi bose bakorana na Televiziyo Pacis na Kiliziya Gatolika n'andi madini n'amatorero tuyakangurira kugira ngo nayo abashe kugira icyo akora cyane cyane mu gufasha cyangwa se mu gushyiraho gahunda zorohereza abantu bafite ubumuga ku buryo nabo babasha kugira aho bava n'aho bagera ubwo rero turabashimiye murakoze tube hafi abafite ubumuga ubwo aribwo bwose ndetse tunagaragaza aho baherereye hose Anita Mutumwinka Pacis TV. Pacis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.